Ibihe byiza kandi ndabashuje bakunzi ba Graz ya Afrika, twizera ko muri hose mumeze neza cyane, ibintu bikomeje kugenda, amahoro akomeje kuba yose. Ariko iyo mvuze gutyo ntago mba nirengangije mvuga nti byashoboka ko ari abantu baba badukurikiye cyangwa se baba bakunda Graz ya Afrika, ariko bakaba wenda batameze neza, bararwaye, bararwaje, bafite ibibazo bigiye bitandukanye. Rero nakubwira nti humura, si gihe cyo kwiheba, ahubwo nukumva ko ibintu birashoboka no munsi nabi ejo bikagenda neza. Kandi uno munsi kuri no sukuntu bimeze ubumeze neza za ejo bikagenda nabi, nabwo kubumeze neza ari igihe cyo kwirata cyangwa se ngumve ngurarenze, ahubwo ni igihe cyo gufasha babantu batameze neza. Ukababwira uti ni mwihangane cyangwa se dore icyo nabafasha kugira ngo iyi situation murimo muye mwayisohokamo. Kandi nkuko njya nkunda kwivuga, ntago ari ngombwa ngo umuntu abe yaza kugusaba ubufasha, ahubwo byashobora ko nawe wabibona ukabona ko akeneye ubufasha hanyuma ukamufasha. So rero umuri uno mwanya kuri La Croix ya Afrika, tuje ngo tuganire ku magambo ya Muhire Kevin nyuma y'umukino wahuje Rayon Sports n'amagaju ku munsi w'ejo. Nukubera ko Muhire Kevin niwe wari kapiteni w'ikipe ya Rayon Sports, rero hari interview cyari ikiganiro yagiranye n'itangazamakuru ku bijyanye n'umva bari bafite impamvu zo kumubaza, kuko niwe wari kapiteni mukuru, niwe wari wagize kapiteni wa Rayon Sports, kandi niwe murumva niwe wari umurideri mu ikipe, yari afite ibintu byinshi byo kubwira itangazamakuru. Ubwo rero ndaje ngo tuganire bimwe mu magambo y'ingenzi yatangaje ku munsi w'ejo. Muhire Kevin, ubwo twamutungaga mikoro, Muhire Kevin twatangiye tumaze tuti mbese umukino w'uno munsi wawubonye ute? Nuko aragira ati njyewe ukuntu nabonye uno mukino wari ukomeye, amagaju ntago ari ikipe yoroshye, twari tumenyereye gukina saa 12 tuza gukina saa 9, izuba ryari ryose, twe twari tumenyereye kwikinira ku itara. Ubwo rero ndabyibuka ko ejo banatanze n'akanya k'akaruhuko nk'uko muri kubibona mu gikombe cya Afrika, wenda amakipe aba yakinnye ariko bagatanga n'akaruhuko ko kuba umuntu yanywa amazi bakaruhukamo ariko atari igice cya mbere kirangiye. Ubwo rero naho bitewe n'izuba ryari hari n'ubushyuhe bwari buhari, abareyo ndetse n'abandi bakinnyi basabye umwanya, baravuga bati muduha akanya gato yaturuhuke, hanyuma batanga akanya basoma ku mazi bararuhuka. Ubwo rero Muhire Kevin ibyo byose yarabyegeranyije, arangije avuga ko umukino w'ejo wabagoye bitewe n'ibyo bibazo nyine byari birimo, bitewe n'ukuntu bo bari bamenyereye kuba bakina, rero n'ukuntu bari bamenyereye gukina ku masaha ya saa 12 saa 12 nta zuba riba rihari, nta bushyuhe naki. Rero avuga ati uno mukino navuga ko wari utugoye, ariko icy'ingenzi ni uko amanota tuyabonye. Hanyuma Muhire Kevin baramubaza bati mbese wiyakiriye ute cyangwa se uriyumva ute nyuma yo kugirwa kapiteni mukuru mu ikipe ya Rayon Sports? Hanyuma Muhire Kevin arababwira ati ntabwo njyewe nabaye kapiteni mukuru w'ikipe ya Rayon Sports, ahubwo nuko uwari kapiteni yari ari hanze y'u Rwanda, yagiye kudiringa mu bijyanye kugira ngo twarabibabwiye kuri La Grace ya Afrika, ikintu cyajyanye Foste icyamwerekeje hanze. Nuvuga ngo rero avuga ati njyewe yagiye hanze ariko ndahari, ndi umuyobozi, uyu munsi bahisemo ko mba umuyobozi wabo ngo mbaganirize cyangwa se mbafashe aho byaba bisohoka. Ubwo rero njye navuga nti njyewe ndi mu mwanya wa Foste, ndi mu mwanya we cyangwa se musigariye ku rugo, ariko ntabwo ubwo nabaye kapiteni. Gusa ikintu nshima, aravuga ati njyewe ikintu nshima ni uko abakinnyi ndetse n'abayobozi muri rusange babasha kunyumva, hanyuma tukaganira ku bintu runaka, tukaganira ku kindi kintu runaka, hanyuma tukaba twakumvikana. Icyo kintu cy'ingenzi kuba navuga ngo nabaye kapiteni, icy'ingenzi ni uko nubwo ntaba ntari kapiteni wenda mukuru, ariko tukaba twabasha kuganira tukumvikana kana ibintu bikagenda neza. Muhire Kevin barongera baramubaza ati mbese utunjwe n'abatoza batatu mu mwaka umwe, ibyo bintu byo urabyumva ute cyangwa se urabifata ute? Muhire Kevin aravuga ati nubundi umutoza ntagaza ngo ajye mu kibuga ajye gukina umupira, umutoza araza akagutoza, yamara kugutoza akakubwira ati ngaho jya hanze ujye kwerekana, jya mu kibuga ujye kwerekana ibyo nagutoje ko wabyumvise. Ubwo rero aravuga ati ngiye kuba natubwe n'abatoza benshi, ntago ibyo bintu mbyitayeho, icyo nitayeho ni ukumenya ngo mbese abantoje ibyo bambwiye nabibyajuwe musaruro cyangwa se ni iki byamariye mu magambo makeya. Ubwo aravuga ati kuba natojwe n'abatoza benshi cyangwa se kuva Rayon Sports yarajemo abatoza benshi muri uno mwaka
ntagari ikibazo ahubwo ikibazo no kuvuga ngo abo beshi baje bayimariye iki aravuga ati rero ikinyezo ni ukwita ku kazi kawe hanyuma ugaha umwanya akazi ukavuga uti ngiye ibintu ngiye gukora ni ibindeba ni ibintu byanjye ni ibintu nasabye nakazi nasabye ubwo aravuga ati ngiye nta mpamvu yo kwita kuvuga ngo umutoza cyangwa se mfashwe n'abatoza bangahe cyangwa se ntujwe n'abatoza bangahe ikinyezo no kureba umusaruro baramubaza bati mbese igikombe cyo uracyumva cyo cyangwa urakibona ute se biracyashobora ko Rayon Sport yatwara igikombe mu magambo yahuranyije Muhire Kevin atangaza aravuga ati yego birashoboka cyane ko twakwara igikombe kuko mukeba wacu wenda nubwo turusha amanota menshi ariko nawe ari gukina ntagaparitse ashobora kuba yasitara cyane ko nawe ubwe tuzihurira ubwo rero byashobora ko umuntu twayakuramo ndetse n'igikombe tukagitwara akaba yanabwiraga nabere ati ni muhumure mushyigikire ekipe muyibe hafi ibintu bikomeze bigende neza ngewe ku ruhande rwe rwa Muhire Kevin yavugaga ati birashoka cyane ko Rayon Sport yatwara igikombe kuko nubwo mukeba nawe abarusha amanota menshi byashobora ko nawe yatakaza cyangwa se ikipe wenda yahagaritse Rayon Sport akaba nawe yayihagarika ubwo rero akaba ariyo mpamvu yatangaje avuga ati byashobora ko cyane ko unatwe twakitwara neza ibintu bigakomeza kugenda neza reka mbibutse ko iyi Rayon Sport ku munsi w'ejo yatsinze ikipe y'Amagaju ikayitsinda igitego kimwe ku busa bigatuma ihita ijya ku mwanya wa kabiri aho ifite amanota 36 ariko APR ikaba igirusha amanota 6 ari iri ku mwanya wa mbere ndetse ikaba ifite n'umukino w'ikirarane ubwo ku ruhande rw'abareyo ndetse n'abakinnyi n'abandi bose ku mpande zabo barizera ko byashoboka ko umukino wo cyangwa se uyu mukeba yabo iyi APR ishobora kuba yatsindwa cyangwa se nayo yasigara hanyuma bakigukana igikombe ibyo ni ibibazo bigera muri 4 nari nkuzane cyangwa se bigera muri 5 Muhire Kevin yaba yarasubije cyangwa se yaba yaratangaje ku munsi w'ejo kuko bamujije kubijyanye no kuba yabaye kapitene bakamubaba uburyo yiyumva bamubaza uko umukino wagenze arabisubiza nkuko twabibabwiye bamubaza bati mbese kuba ikipe yanyikomeje gutuzwa n'abatoza beshi murabyumva ute aravubwira ati njyewe ntago nitaye kubatoza ngo ikintu nitayeho nokumenya ngo abatoza abantu jiki hanyuma namubajije kuri bamubajije bati mbese igikombe cyo birashoboka mwirekeve mu magambo meza arimo diplomasi nyinshi aravubwira ati njyewe rwose nizeye ko iki gikombe tuzakitwara so rero nicyo twari tubazaniye no kuko hari abantu benshi batamenye cyane interview cyangwa se ikiganiro Muhire Kevin yagiranye n'itangazamakuru nyuma yuko ejo Rayon Sport itsinze ikipe y'Amagaju igitego kimwe ku busa kandi ari we wari kapiteni niyo mpamvu kuri La Grace ya yanyu tuje ngo tubaganize tubabwire ese namwe niba mwumva ibyo bintu bishoboka mwareke ngo turanababaza tuti mbese murabona ko Rayon Sport byashobora ko yatwara igikombe niba bishoboka cyangwa se ukabonda bigoye ubyandike muri comment mutubwire muti biragoye cyangwa se birashoboka iyo La Grace yanyu turabakunda twizera ko rwose mwa mudukurikiye kandi tubashimira uruhare rwanyu mugira muri rusange kugira ngo channel yacu ikomeze kuzamuka reka tubashimire kandi tubifurize gukomeza kugubwa neza ibihe byiza nibyo tubifurije La Grace irabakunda ciao.